Nesubundi ya bikaye kwa narebye mu ibare se yangasanga na kintu kirimo. Papa tambira kuri ugenda ukansaka. Ariko mama uzi ko mfite amakuru yuko papa ashobora kuba yarashatse undi mugore. None urisuzuguza manje bikamfataho oya kansuzuguza. Wituza jewe tuzi ibi bintu birimo. Muzashukwe ngo ugire impano yo kunterera umwana. Ubundi uzibeshye nzagushabura ariko.